turiya mutipe kameze nka wundi usudira amasafuriya ra! Kandi papa yaramenye ngo ngiye gushaka umuntu udusudirira amabido. Umva! Uriya muntu usigaye ari guhamagara, wabona nabonye amarariro. What? Pregnant? Di what? Harya mani, soho homa amasafuriya? Shani, njye ahubwo nawe nakubiswe pe. Shani, nyine papa yarantumye ngo nze mushake mu rugo hari ijwi kandi n'isafuriya ngo ubidomere. Shani, tugende ndebe ko nabona amaraje. Mirewe muzee, utwo dukoresho se turihe ngo nukore vuba ra? Umva sha, genda uzane twa dukoresho badusane. None se shadom, aka gasafuriya rero iyo turi guteka ubugari, amazi ntabwo ashya kubera ko umuriro bituzima. Dore ni hano munsi. Ijerekani nayo kujya kuvoma uza watuje. Urahabona? Dore nawe. Ngaho mbwira ibiciro. Kandebe, ariko aka gasafuriya ndi kubonamo imyenge niba ari n'ibiri. Kandebe ku ijerekani ndabonaho umwenge umwe. Urampa amafaranga 500. Niba ari 500 y'amarundi akaba 200 y'amanyarwanda, ubwo ndayaguha nta kibazo. Ako nawe rero, ubwo ijerekani ni 100, isafuriya nayo ni 100. Jesus is Lord! Uzana n'ubundi nakubiswe. Muzee nyine nari nshoje dore ngaho uko nabikoze. Wahakoze neza, ntabwo izongera kuva. Ntabwo izongera kuva, ahubwo mwebwe nimujya guteka igikoma mubanze mugiteke muri isafuriya kugira ngo itazongera kuva. Dore ijerekani nayo dore ngaha dore nahashoje. Ahubwo se nagakoma ngo ninywere inzara nayimereye nabira. Ubu wiriwe uzenguruka, ayo magoro yawe yabaye nk'isuka yahinze mu muyugunguje kumwe igikoma kagashira bake. Fata amafaranga cyane. Akose muzesenkani. Toka. Hayemeje. Akose ako nawe rwose nawe rero. Ubwo nari biryitandaza kwifata mu kanya. Zerera aho. Funke. Abakire b'ikige n'ubune nuko mwabaye. Ntakibazo ako ntakibazo kuburya kuko ngo namukira uzajya mu nzira. Di what? Tujyane isafuriya. Sha, aha ni mu kikoni wanjye ko ndebe uri kubika amasafuriya. Kuramo. None se ubundi ndetse ibyitano byanjye nuri isigara. Nese isafuriya ni iryitano. Tok! Tok! Yesu! Wowe ni nuko mwabaye uzapfa. Kamora ndagusanga mu nzira. Nta kibazo gikomeye. Bite se sisita? Ni byiza. Meze ute se? Meze neza nta kibazo. Witwa ndese? Nitwa Rumi, wowe witwa ndese? Nyine nitwa Katungende. Di what? Urimo urajya hehe? Sha, nari ndi kugendana na bro wanjye ndimo gutaha nyine, usibye ko umusizi araye pajye ku isayidi. Nyine ambwiye ko nsanga hano imbere ndimo kugenda gake gake. Umunsi urimo kujya hehe? Sha, nyine nari ngiye kureba bro wanjye hariya hepfo,
ubundi nsanzwe nkorera Dar es Salaam. Ni what? Ibintu mwangiraga ntabagira byemera. Sema. Kirasa gima gihe mama safuri. Iki? Ni what? Nsa tuga ko kiri gutera. Cyana mwemeje ariko tu. Ati man ntago byashoboka. Ariko dushobora kuba kiri kumubaza ibiraka. Sura amunyeshuri azaho ibintu byamenetse babirira. Niyo ndi Dar es Salaam mba nibereye ku mazi ariko inani mu misozi siko nayirebye nkumira. Nibagiwe uzi ko bantumye mu rugo harama bidabiri yo guhoma urayeho mantuyaho. Jesus is Lord. Jibona abatipe bavuze bari serivisi Dar es Salaam niho ukorera ako kazi. Ngira wigira isoni mana babaji bashobora kuba banyweye. Amene papa wambiye ngakira ya mafaranga agusigiyemo cya judomera amasafuriya ni. Jesus is Lord. Nasuko mbona muri guseka abanye. Chabro ahubwo bari kwigendera va kumugiza. Fuka. Komeza ishize n'abandi nakwicira akazi kari kanigendera. Bye. Shamari nanda burije. Kwa ko tuzi kuri gutereka. Ese nabyamene waruri gutereka. Nuri gutereka byagiye.